igikorwa cyo gutera intanga hano muri Farm Vision Agri Business Farm ni igikorwa tugiye kumara tumaze amezi atandatu dukora ariko ni igikorwa twagerageje mu myaka irenga itanu ishize nta ngaruka bigira ku ngurube kuko iyo uyifashe uyijyanye nk'ahantu ishobora kuba yagira ikibazo ikaba yakanduriramo n'ibindi birwara ariko intanga umuntu aba yizeye ikanaguha umusaruro mwiza n'uwo mu veterineri akaba yabasha no kuyigukurikiranira kugeza igihe inabyariye iyo ngiye gutera intanga rero mbere na mbere nuko ngomba kuba nzi ko itungo ryarinze neza hanyuma namara kubona ko ryarinze neza ndaza hano muri firigo cyangwa muri laboratwari nkakingura firigo yanjye hariya nkarebamo intanga nshaka kuyitera ubwoko bwayo mba narangije kubuhitamo namara kubuhitamo nifashisha utu dupira twombi akangaka nakinjiramo imbere mu ngurube hanyuma namara kukinjizamo habaho ko ncomekanya n'akangaka namara kugacomekanya noneho naza gufata intanga zanjye zivanze neza kuko hari ubwo zishobora kuba zitetsemo hasi zivanze neza mu gacupa namara kuzivanga mu gacupa nshaho akagatwe hanyuma narangiza nkacomekamo ahangaha muri aka kantuza ingurube yo ni ibisanzwe irazikururira mpaka zishizemo twavuga ku ifamu yacu ari breeding center kuko aborozi babishaka baraza tukabaha icyororo ndetse binarenzeho akaba yajyana n'ingurube ihaka kuko twabasobanurire ko dutera n'intanga